Amakuru? Safi. Ndi kumwe nande? Na mubyeyi. Kuko nsubiza nabi. Eh, ngo subiza nabi se ko uri igiti se? Ntabwo nsubiza nabi ko ntabwo uri igiti. Mbese ukora iki? Ntabwo ubizi. Banza Ntabyo. Banza uri hano ku mutwe ukuntu hameze. Mbese hame ndi kubona ari uruhara. Ntabwo ari uruhara. Ni iki? Wibeshye. Iki? Ni amasoso. Yego, wageze ahangaha inyuma se? Ntukoreho. Ushobora gukoraho nabi bikakujyaho. Nese ni cyo kintu wicuza kuko mu bwana bwawe? Nuko ntararongora kandi n'indi ku isoko. Ubu ndi ku isoko ariko ko ntari nagakuze, nyuma y'imyaka 10 nzabanzanye umugore. Urashaje. Barakubeshye. Kandi mbibona. Ashaje wowe. Ngana nawe. Mbese ndasaza warambyaye? Kandi mbibona se umuntu ufite uruhara wumva utarashaje? Ntabwo ari uruhara ku ikara amasoso. Gira gutya barebe, gira gutya nyine barebe. Okay, ngaho. Nakubwiye. Nunamye. Wowe neza nakubwiye ngo wuname, nakubwiye gira gutya umutwe ni Gute se? uruhara, urashaje rega. Okay, Byarangiye. mbatiza noneho. Eh? Mbatiza. Yeah. Ndagusengera n'intama. Oyagira gutya ugire gutya. Oya. Wagira cyane gutya ibyaha birahita bishira bivuye ku byose. Gira gutya nyine ukubite cyane nyine ukubite. Urahunga use ujya hehe? None se watuye ngo uri umuhanzi, ngo turimbire. Nakupenda wewe, nakutaka wewe, nakupenda wewe, Nyine komeza se. Eka ntabwo nkomeye, ndakomeza gute se? Ndakomeza inzira natangiye, ntabwo ncika intege. Ke nakubwiye ibyanjye. None se hari ikintu ushaka? Kutarangije iyo ndirimbo, kutarangije kuririmba. Ndayirangiza nibishaka. Urakoze. Urakoze nawe. Yego. Ariko ndagukunda nawe.